tunejejwe no kubagezaho incamake ya khutuba yatanzwe n'umuyobozi w'abayisilamu b'Ahmadiyya Hadhrat Mirza Masroor Ahmad, akaba ari khalifa w'abayisilamu b'Ahmadiyya ku rwego rw'isi. Iyi khutuba yatanzwe tariki 3 Gashyantare 2023, mukaba mugiye kuyikurikira mu Kinyarwanda. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستقدس مسيح موعود عليه الصلاة والسلام Huzur Adahullah Ta'ala Binasir Aziz बयान फरमाते murino khutuba जगह फरमाते हैं yavuze ko कि इसके फ्यूज Allah muri iki gihe turimo हमेशा yohereje Mesiya w'isezerano Al-Masih Maud alayhi wassalam, है we wakunze intumwa y'Imana उनके वक्त में था kugira ngo akwirakwize ubutumwa bwa Qur'ani ntagatifu ndetse anayirinde. उसको छोड़ दिया है लेकिन Ariko abamwe mu biyita abamenyi ingirwa abamenyi हमेशा zaramuhakanyije ndetse ntizemera ko ari we भेजा गया Masih akaba na Imam Al-Mahdi. और अपने बंदों Muri Pakistani और abashehe bafatanyije na bamwe mu क्योंकि bategetsi फरमाया था bari kwambika नहनो Jamaat Ahmadiyya isura itariyo, लहाफिज़ून nyamara Jamaat Ahmadiyya कर यानी को aribo bagendera kuri Qur'ani ntagatifu mu buryo bwuzuye. बस इस ज़माने Masih w'isezerano alayhi wassalam आहा aragira ati के गुलाम सादिक को hari ibintu bitatu Allah की इशाअत के लिए भेजा yabahaye nk'umuyoboro. कुरान करीम की Icyambere muri byo ni Qur'ani ntagatifu. को मारिफ सिखाए हैं जो लोगों से Aragira ati mu magambo ye Masih alayhi wassalam aragira ati कुरान करीम के फैल nimwitonde igihe cyose जारी फरमा ndetse kandi ntimufate intambwe आप तो inyuranyije n'uyu muyoboro uvuye ku Mana wa Qur'ani. लेकिन बस Ndababwiza ukuri yuko umuntu utandukiriye ku itegeko rimwe ryonyine mu mategeko 700 ya Qur'ani आपकी aba yifungiye we ubwe imiryango लील और yo gukira ikibi. नास को भी गुमराह कर रहे हैं Uburyo nyabwo से नाबल्द हैं bwo kugera ku gukira ikibi kandi bwuzuye काम के लिए bwose bwafungukiye muri Qur'ani ntagatifu, उसके रास्ते में ibisigaye byose ni amashami yayo. खड़ी करने की कोशिश करते रहते हैं Hanyuma rero तो nimwige Qur'ani ntagatifu पूछते हैं kandi पाकिस्तान में mwigirire urukundo mutigeze mugaragaza ku kindi kintu icyo ari cyo cyose, kuko साथ फिर बाज Allah yarambwiye ni Masihu uvuga
सियासतदान ibyiza byose biri और muri Qur'an. कार भी मिल जाते हैं Uku niko kuri kuzuye. और अहमदियों को मुख्तलिफ बहानों से Ba bandi bashyira ikindi kintu imbere ya Qur'ani nabo kugirirwa impuhwe, अरसे से kuko ये लोग niyo iri ku isonga गलत mu kugeza umuntu ku burumbuke ubwo ari bwo bwose, तौहीन ndetse no gukira ikibi, byose biri muri Qur'ani. बनाने की कोशिश में Nta yindi dini mukeneye muteretswe muri Qur'ani ntagatifu. बचाए Ku munsi w'ibarura Qur'ani niyo और izahamya cyangwa se ihakane ukwemera kwanyu. भी अल्लाह ताला समान Nta kindi gitabo बहरहाल munsi y'ikirere cy'ijuru kitari Qur'ani gishobora kukugeza ku gukira ikibi. जिससे Allah yakomeje kubagirira ubuntu मुआरिफ का abaha igitabo nka Qur'ani. जो इस काम को Ndababwiza ukuri yuko सरंजाम दे रही है iki gitabo Qur'ani मुस्लिम cyabasomewe iyo kiza gusomerwa abakristu कुरान करीम ntago bakabaye bararangiye, मुकाम और मर्तबा kandi uyu muyoboro ukomeye cyane तसनीफात में wabamanuriwe iyo uza kumanurirwa abayahudi जो aho kugira ngo bahabwe Taurati cyangwa se Tora. वो में Bimwe mu bice by'abayahudi ntago byakabaye bihakana umunsi w'ibarura. इस्लाम एक जगह कुरान करीम की कामिल और मुकम्मल Hanyuma rero nimuha agaciro जिक्र करते हुए फरमाते kuba mwarahawe igitabo nk'iki ngiki, कि कुरान अपनी तालीम में कामिल है ni impuhwe mwagiriye kandi ni umutungo ukomeye. क्योंकि Huzur nyuma yo gusoma amagambo कि नज़ल ya Masih alayhi salatu wassalam yakomeje kandi avuga ko कुल्लिश Masih alayhi salatu wassalam yavuze ko nyuma ya Qur'an गाब उतारी andi masoko y'umuyoboro dufite है ni suna cyangwa se imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ndetse इसके iya gatatu cyangwa se umuyoboro wa gatatu ni hadith cyangwa se imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. से तमाम मसाइल दीनी Huzur adahullahu ta'ala binasiril aziz akomeza atubwira kandi ko तफासिल Masih Maud alayhi salatu wassalam होना yagize ati का काम नहीं है हर एक कोई इसका अमल करने inyigisho y'ingenzi kuri mwe बयान itagomba के nuko mutagomba निकाल के लाए kuva kuri Qur'ani nk'ikintu cyangwa se igitabo cyatawe, काम है जो वही इलाही से बतौर kuko niho harimo ubuzima bwanyu muri Qur'ani. सो ऐसे लोगों के लिए Wa wundi wubaha Qur'ani nawe azubahwa इल्म mu ijuru. होने के कादिर नहीं हो Wa wundi uha agaciro Qur'ani जहाँ है कि बगैर akayirutisha कुरान के hadithi zose ndetse n'imvugo zose, nawe azashyirwa imbere बोलो तो mu ijuru. Uyu munsi मुफस्सिरीन nta kindi gitabo gihari इनको अल्लाह ताला ने इसलिए mu isi uretse Qur'ani. दिया Abana ba Adamu आपका उम्र nta yindi ntumwa bagize ndetse n'umuhuza ubahuza n'Imana nka Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. इनके जिन्होंने अपने Hanyuma rero तफसीर जिन्होंने लिखी nimwihatire उनको सामने रखें उन पर अमल करें kubiba urukundo, और जो ज़ाहिरी कुरान करीम की mukunda intumwa y'Imana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mu mitima yanyu, पर गलत intumwa y'icyubahiro फरमाया kandi ये वलायत की रोशनी से मुनव्वर हैं iri hejuru, और इल्लल मुताहरून ndetse ntihagire n'uwo muyirutisha उनसे बिलाशुबा uwo ari we wese, कि kugira ngo namwe mu ijuru दक- muzabarwe कुरान के nka ba bandi babashije kugera ku gukira ikibi. अल्लाह ताला Nimwibuke gukira ikibi कुरान ntago ari ikintu kigaragaza we mumaze kugerwaho n'urupfu, और ahubwo पर साबित कर देते gukira ikibi कि कोई byigaragaza mukiri muri ino si. हमने हरगिज़ नहीं दी Ese umuntu wakize ikibi ni umuntu umeze gute? Ni बात wa wundi wizera Allah हदीस जो है वो मैं ये फरमाया ko ari ubukuri ndetse akizera n'intumwa ya Allah माता कुरान Muhammad
उससे पता लगता है कि amahoro n'imigisha bya Allah bibe kuri we, फरमाया बल्कि अहादीस सही ko ari we मुजमल muhuza कुरान इशारात wa kuri umuhuza uhuza Allah n'ibyo yaremye, कुरान करीम उन पर खुल जाता है, kandi ko munsi y'ikirere cy'ijuru उनमें बाज nta yindi ntumwa banganya urwego, nta yindi ntumwa imeze nka Hadhrati Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, करीम का मजमून उन पर और मजीद ntawe banganya urwego ndetse nta n'ikindi gitabo kinganya urwego na Qur'ani. अल्लाह जल्ल शानो फरमाता है जो कुरान करीम से Allah ntago yigeze ashaka ko umuntu abaho iteka ryose, ariko ino ntumwa yatoranyijwe Hadhrati Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam we ariho iteka ryose. के इल्म मार्फत Huzur yadahullahu ta'ala binasiri aziz amaze gusoma ano magambo yavuzwe इस बात को na Hadhrati Masih Maud alayhi salatu wassalam, हज़रत मसीह yongeye kandi akoresheje inyandiko za Hadhrati Masih Maud alayhi salatu wassalam asobanura icyo khatamun nabiyyin bisobanuye, cyangwa se kuba intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam जिक्र है yariswe और जिसमें इन इख्तिलाफ khatamun nabiyyin cyangwa se gihamya cy'abatumwe, में थे ndetse anasobanura na Qur'ani kuba khatamun kutub, ईसा बिन मरियम khatamun kutub, किया गया, ndetse लानती हुआ no kuba नबियों की तरह Qur'ani iruta ibindi bitabo byose, bityo abasubije ibinyoma bishyirwa kuri Jamati Ahmadiyya bayibeshyira फरमाया ko yo इसी तरह कुरान में मना किया गया है idakurikira intumwa y'Imana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, इल्जाम है वो गलत है, ndetse ngo itanakurikira कुरान में मना किया गया है कि बजूज खुद inyuranye n'inyigisho za Qur'ani ntagatifu. Nyamara Islamu Ahmadiyya कुरान की n'abayisilamu b'Ahmadiyya bafite urukundo rukomeye cyane kuri ku ntumwa y'Imana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam utasanga mu bandi, ndetse n'uburyo bakurikira Qur'ani ari uburyo bw'intangarugero. और बड़ा खुल कर फरमाया सो तुम होशियार रहो और खुदा की तालीम और कुरान. Iyi yani incamake ya khutuba Huzuru yagejeje ku banyamuryango b'abayisilamu b'Ahmadiyya ku isi yose tariki 3 Gashyantare 2023, namwe mukaba mwigejejweho mu Kinyarwanda n'umuryango w'abayisilamu b'Ahmadiyya mu Rwanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.